Hirya hari abaturutse mu Butaliyani, hari abaturutse mu Busuwisi, mu Bufaransa, muri Esipanye. Abo bose tubashimire rwose, mufashe tubahe amashyi. Ni impirimbanyi, nubwo wenda bari buvuge ngo impirimbanyi ifite icyo bivuga, ni ijambo ryiza mu Kinyarwanda. Gusa wenda wagarutse ku bya FDU Inkingi, nibyo nagira ngo nsobanure neza, kuko kiriya gikorwa ntabwo ari icya FDU Inkingi, ni igikorwa cyateguwe na sosiyete sivile y'Abanyarwanda hano mu Bubiligi, ariko na FDU Inkingi ntabwo byari kuhabura, nayo yabigizemo uruhare rugaragara. Harimo abarwanashyaka, wenda nibo wagiye ubonamo, kuko hano harimo abarwanashyaka benshi b'ishyaka ryacu rya FDU, sibyo ra? Noneho Yemwe abandi bahari bose mumbabarire. Uretse Oya, burya mu kuganira no kuzuzanya, ubwo ndagira ngo mwuzuzanye, ariko nanagushimira kugira ngo uzabwire n'abo wasize muri Etats-Unis ko wabonye ibintu, ko wa mugani atari icyuka hari abantu. Aha n'aha duhuriye rero, kugira ngo buri wese ashobore kubyumva, kugira ngo n'ubutaha ntabwo ugomba gutegereza yuko dukora imyigaragambyo kugira ngo duhurire hano tugana gutya, ahubwo buri wa mbere w'icyumweru, buri cyumweru cya mbere cy'ukwezi. Cy'ukwezi duhurira hano, le premier dimanche du mois, duhurira hano kugira ngo dushobore gufasha uwo wise mama kandi wise n'umugabo. Umugabo ashaka kuvuga ni ubutwari, kugira ngo tumufashe arebe ibindi, ariko byibura iby'imibereho dushobore kugira icyo twabimufasha. Ibyo rero niyo mpamvu mbatumira mwese kujya muza. Ntabwo ari igikorwa cya FDU, hari abantu bagerageje gushyira hamwe ku giti cyabo, bashyiraho akantu ko ka comité d'organisation, bavuga bati uko yatubwiye ati: "Ndagiye, muzambere intwari." Nzababera intwari, muzambere abagabo. Ababera intwari, muzambere abagabo. Icyo ni no, hanyuma yongeraho: "Nzaseruka uko muzajya." Voilà. "Nzaseruka uko byanze muzajya." Voilà. Sinshaka kugira ngo nzajye kwiyamamaza, mu gihe kwiyamamaza kuba perezida w'igihugu, abantu bagenda bangerekaho inkoko, imifuka y'amakara, nkabona muri crédit. Voilà, ni ayo magambo ngewe ku giti cyanjye nibuka, na buri wese afite ukuntu yabyumvise. Nanjye mvuze nkawe. Nuko nabyumvise. Nzaseruka. Urabona ko aba bantu rero ni inkwakuzi, n'ijambo ryanjye yararimpaye, ariko abaye inkwakuzi bakora igikorwa gikomeye, nabo gushimira, nabo ndagira ngo mumufashe tubahe amashyi, kuko babikoze ntawe ubatumye, gusa bo barahagurutse baravuga bati: "Reka tujye dukoranya abantu, dushyire hamwe koko iriya ntwari yacu tuyibere umugabo." Abagabo, mubahe amashyi. Rero babatsindiye izina, n'ubwo babaye ijambo icyo gusa, ntabwo nagera nagize icyo mvuga. Aha turi ntabwo turi FDU gusa, hari n'ama organisation menshi, hari ijambo yatumije iriya myigaragambyo na Réseau international des femmes pour la paix et la démocratie, Marie Louise Nzana yicaye ariko arahari hariya. Hari n'izindi organisation, nabonye aba tournée la CLIR yaradufashije cyane, ya Matata. Na Matata ntiyashoboye kuza, ariko nawe ndagira ngo mbabwire ko yadufashije muri ibi myigaragambyo. Mwabonye n'ukuntu yandikiye abana ba Kagame, nizere ko mwabishimiye. Biriya ni ibintu byubaka amateka y'igihugu cyacu, ntabwo ari gusuzuma. Nokuma yatubwiye ikibazo cy'impunzi, impunzi zimerewe nabi, ariya amasezerano amaze kuba muri Etats-Unis ntabwo ari amasezerano azazimerera neza, kuko baravuga ibintu nabo ubwabo batazi ko bazashyira mu bikorwa. Bariya abantu bavuga ngo bazajya kuneutraliza ni abantu bari ahantu, aho hantu hari abaturage, ntabwo wigeze bavuga ukuntu bazaporoteje abaturage, bazaporoteje impunzi zihaherereye. Ibyo byose twese biratureba, ntabwo twarebera, tugomba kugira icyo tubikora. Ariko ubu icyaduhuje ni Victoire Ingabire. Victoire Ingabire tugerageze asohoke muri uriya munyururu igitaraganya vuba hashoboka. Ibyo biraterwa nuko buri wese muri twe hano abishyiramo ingufu. Twese nitubishyiramo ingufu, azasohoka muri uku kwezi. Rwose. Ariko nidusinzira tukabibigwara, no kumwica bamwica. Aha rero rwose reka Bitaza nkurikire. kuryohera, bitaza kuryohera. Oya, urakurikira. Rwose Reka munyibuke, nkurikire. mubwire n'Abanyamerika rwose, mubambwirire ko nabo bari bakwiye guterana nk'uku nguku. Rwose kwihangana, ikinyabupfura cyarananiye rwose. Inkwakuzi ni nyinshi rwose. Turaguha amashyi mu kanya, ariko nagira ngo ndangize babwira ko ikintu cyiza cyane wenda tutabonye cyane ngo tugishyire imbere, ni uko abantu benshi twari turi kumwe hariya ari urubyiruko. Biriya nabyo byereka abo ngabo bashaka gucecekesha Victoire yuko ntacyo bimaze, kuko message ye yaratambutse, yarenze de génération, yageze mu rubyiruko, mu basaza, abantu bose b'ingeri zose message yagezemo. Victoire nk'umuntu, kumucecekesha nta kintu bimaze, ntacyo bimaze, kuko ibyo tuvuga hano ni Victoire, message twagiye kudefanda ni Victoire. Ibintu byose Abanyarwanda bahunga bazi ibyo bavuga muri za severa. Hari mwagiye mubona abajene benshi bari muri ya processus yo gushaka impapuro, ibyo bavuga, bavuga bahereye aussi kuri message ya Victoire, kuko aba yavuze ibibazo by'Abanyarwanda kandi abivuye imuzi. Aha rero niyo mpamvu nkatwe turi ahantu dushobora kugira uruhumekero, tutagomba kuryama na rimwe. Mbere yo kuryama twibaze tuti: "Uyu munsi jyewe nakoze iki gituma Victoire bamufungura?" Ariko surtout inshingano zamujyanye hariya, agasiga abana, umuryango, akazi, ubuzima bwiza, brochette, ibiki byose, ibyo byose akabisiga akajya mu gihome, ni iki nakoze kugira ngo izo nshingano zamujyanye zigerweho? Mbere yo kuryama nubyuka uvuga uti: "Niki ndi bukore uyu munsi kugira ngo ibyo tubigereho?" Twese nitubikora dutyo, ibintu bizima.